Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Tugiye gukomeza ikiganiro ku masakramento. Uyu munsi turavuga ku isakramento rya penitensiya. Benshi bagenda bumva ukwemera kwa kw'idini gatolika cyangwa se kiliziya y'i Roma, noneho ugasanga benshi ntibabisobanukirwa, ndetse bikaba impamvu yo kuvuga ngo abayirimo bazarimbuka cyangwa ngo bari mu buyobe, bakagenda babyita amazina menshi kubera ahanini kudasobanukirwa. Nyagasani Yezu rero yarantoye amingabireze, ariko antora nari muri kiliziya gatolika, arambwira ngo ntuzave muri kiliziya gatolika. Aya ni amabwiriza Yezu yampaye. Ibyo rero byatumye mubaza nti sobanurira neza kugira ngo menye uko ibintu bimeze. Mu kunsobanurira rero byabaye ngombwa ko ambwira ibintu na utari uzi nanjye ntari nzi, ariko kandi bikwiriye kumenyekana. Ubwo rero naje kukureba muvandimwe, uko Nyagasani yabishatse ko duhura. Nza ntari umuntu w'ikirenga, ndi umuntu usanzwe rwose, umukristu gatolika w'umurayiki rwose, ariko kandi nzana ubutumwa bwiza kuri wowe, ubutumwa bugufitiye kujijuka kandi bukaba bugufitiye ihumure. Ntabwo nazanye ubutumwa bwo gutera ubwoba, ahubwo naje kuguhumuriza. Uyu munsi rero muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, tugiye kuganira ku isakramento rya penitensiya. Iki kiganiro kikaba gifite wenda impamvu nyinshi zishobora kumvikana, nyinshi muri zo harimo iyo kugira ngo usobanukirwe n'ibyo wenda utajyaga umenya. Washoboraga kuba wita ubujiji, ariko mu by'ukuri atari ubujiji, ahubwo ari uko utari ubisobanukiwe. Iki kiganiro kandi gifite intego yo kukumenyesha ko ibyo wemeraga ukanabyumva mu by'ukuri atari ubuyobe. Ko wajya guhura n'abantu bakakubwira bateregura mu buyobe, nawe ugatangira gucika intege uti wabona ari byo koko. Muri make rero iki kiganiro buri wese ku rwego rwe uko Roho w'Imana azamushoboza afite icyo azakura muri iyi nyigisho. Yewe rero uyibategurira kandi nkayibagezaho uko Roho Mutagatifu ayimpaye. Nitwa Umumararungu Marie Louise. Tugiye rero gukomeza kuganira. Mbere yuko dutangira rero ikiganiro nyirizina, mureke tubanze dusenge, dusabe Roho Mutagatifu ngo atumurikire, maze ibyo tubwirwa tubyumvishe amatwi ya Roho kurusha ay'umubiri. Shimirwa Nyagasani Mana yacu, shimirwa ko waduhaye ingabire zawe ukaduha amasakramento matagatifu atuma turushaho kukwegera. Shimirwa kubw'urukundo rwawe, shimirwa kubw'imbabazi zawe, ushimirwe kubw'ibyo dukorera byose. Nyagasani Yezu shimirwa. Shimirwa na buri wese, ushimirwe n'abakuzi ndetse n'abatakuzi, kuko bose babeshejweho nawe. Shimirwa Nyagasani Yezu. Bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru rero, ikiganiro tugiye kuganira ku isakramento rya penitensiya, turibanda cyane cyane ku bisobanuro biri mu gitabo cy'umukristu. Kuba gifite turagendana paji 186 penitensiya. Isakramento rya penitensiya rigaragaza imbabazi Yezu agirira abanyabyaha. Iryo sakramento rikomeza izo mbabazi mu bantu b'ibihe byose.
ni ihuriro ry'Imana y'urukundo n'umuntu w'umunyabyaha. Ni isakaramentu ry'ibyishimo n'amizero dukwiye guhabwa twese, kuko ntawakunda Imana n'abavandimwe uko yabitegetswe. Yezu yahaye intumwa ze ubasha bwo gukiza ibyaha mu izina rye igihe yazibwiraga ati, nimwakire Roho Mutagatifu. Abo muzakiza ibyaha bazabikizwa, abo mutazabikiza bazabigumana. Ayo ni amagambo ari mu Ivanjili yanditswe na Yohani, umutwe wa 20, umurongo wa 23. Kubera akamaro gakomeye k'iryo sakaramentu, abakristo bakwiye kurihabwa kenshi. Ni itegeko rya Kiliziya kuyihabwa nibura rimwe mu mwaka. Tukira aha ngaha rero, ndagira ngo tuse n'abasobanukirwa mbere y'uko dukomeza gusoma. Mu by'ukuri, penetensiya ni isakaramentu rigaragaza imbabazi Yezu agirira abanyabyaha. Ni isakaramentu ry'imbabazi. Muri penetensiya tubabarirwa ibicumuro byacu, bikurikije uko twebwe muri Kiliziya Gatolika twabyigishijwe kandi tubyemera. Umukristo aragenda akajya kureba umusaseridoti, kuko niwe utanga penetensiya. Nta murayiki wemerewe gutanga penetensiya. Noneho rero ukagenda ukareba umusaseridoti, umusaseridoti nawe akaguha penetensiya mu buryo butegetswe. Kwa ntabwo umusaseridoti ushobora kumusanga mu muhanda ngo muhagarike imodoka, cyangwa se aguhaye lifuti ugende umubwira ibyaha byawe ngo ubwo uvuge ngo uhawe penetensiya. Oya, penetensiya igira uburyo itangwa n'uburyo ihabwa. Mbese ni navuga ngo ntabwo ari ikiganiro umukristo agirana n'umusaseridoti, ahubwo ni isakaramentu. Ni ukuvuga icyo nshaka gusobanura aha ngaha, nshobora kuba mfite umusaseridoti w'inshuti yanjye, wenda usanzwe tugenderana. Igihe turi kuganira rero, ntabwo bivuga ko namuhita mubwira n'ibyaha nakoze ngo byitwe ko mpawe penetensiya. Oya, iyo nshaka guhabwa penetensiya, ndagenda nkabimusaba, akambara umwambaro wabigenewe, hanyuma akampa penetensiya. Ni isakaramentu rero ryubashywe kandi rifite uko ritangwa. Muri Kiliziya Gatolika twemera ko ari isakaramentu riduha ubwiyunge hagati yacu n'Imana, kuko turakosa, turi abanyabyaha, turi abanyantege nkeya. Ubwo rero iyo twakosereje umubyeyi, tuba tugomba kugira n'uburyo tumusanga tumusaba imbabazi, tukagendera tukamubwira ati, tutubabarire ko twagucumuyeho. Ubwo rero uburyo bwo gusanga umubyeyi buca kuri wa musaseridoti ufite inshingano zo gutagatifuza imbaga. Nitugera mu isakaramentu ry'ubusaseridoti, hari amagambo menshi wenda tuzagenda dusobanukirwa tutashoboraga gusobanukirwa wenda mu yandi masakaramentu. Harimo n'isakaramentu rya batisimu, harimo nk'isakaramentu rya penetensiya, iry'ugusigwa kw'abarwayi, iry'ugushyingirwa. Kuko aya masakaramentu yose akorerwa muri Kiliziya, ariko agakorwa n'ababitorewe nyine, aribo bande? Abasaseridoti. Nongere wenda nyivuga aho ngaho, ndagira ngo mbabwire ngo umukristo ashobora gutanga batisimu nk'uko nabivuze, ariko iteka yitwa iy'agateganyo. Iyo rero ari ukugira ngo ibe batisimu ya yindi navuga ngo finale, cyangwa se batisimu mbese yemejwe, igomba kuba yakozwe n'uhagarariye iryo torero. Mu yandi matorero bafite uko babigenza. Muri Kiliziya Gatolika abapadiri nibo babatiza. Ibyo bikavuga rero ko ari we muntu watorewe uwo murimo. Haleluya. Ubwo rero wenda tukibivuga aho ngaho, tuvuze kuri batisimu, ndabyibuka ko dushobora kuba tutarabivuzeho. Kuri batisimu hari ikindi kintu nacyo twagombaga kuba twaravuzeho. Warahawe isakaramentu rya batisimu hano, wenda ugahindura idini, ntabwo biba bikiri ngombwa guhabwa irindi sakaramentu, kuko tubatizwa mu mazi amwe. Cya kimenyetso uba waragihawe. Guhindura idini ugahindura na batisimu, mu by'ukuri ni uburyo bwo kugira ngo wowe ku giti cyawe
mu mutima wawe wumve hari kugiza amahoro y'umutima ariko ntago ari uburyo bwo kugira ngo iryo sakramento rigire imbaraga cyangwa rigira kandi gaciro oya agaciro ko riba rigafite kuko winjiye mu muryango w'abana b'Imana ariko kandi aka gaciro ntabwo kazongerwa kwera ko warihawe kabiri mu mazi menshi cyangwa mu makeya ako karagaciyemo bavandimwe ntabwo nari nabivuze mu gihe twavugaga batisimu ariko ho tubyibukire wa mutagatifu abitwibukije kubivuga ntabwo ari bibi ntabwo birengeye ngo tuvuge ngo tugiye horusije oya turacyari mu murongo twatangiriyemo ariko iyo tubivuze tuba tugomba no kubisobanura neza kugira ngo buri wese ajye abyumva navugaga rero ku byerekeranye na penitensiya bituma mvuga no kuri batisimu penitensiya itangwa n'umupadiri batisimu itangwa n'umupadiri ugusigwa kw'abarwayi gutangwa n'umupadiri n'andi masakaramentu uretse iry'ukaristiya rishobora gutangwa n'umuhereza w'ukaristiya ariko nabwo ritagatifuzwa n'umupadiri mbese muri make mu kuganira ku masakramentu nitugera kuri ubusaseridoti nicyo nashakaga kuvuga muzumva ko ari isakramentu riri ngombwa kugira ngo naya yose abashe kubaho mu yandi matorero bagira wenda abapasiteri iyo rero uwo mupasiteri ari umukristo usanzwe nawe ubwo ntabwo yaba afite ubushobozi n'uburenganzira bwo gukora ibyo ngibyo uko biri kose hari icyo tugomba kumva ni uko buri wese mu itorero arimo cyangwa mu idini rye harimo abantu bita abakuriye idini abakuriye itorero bakaba aribo bafite imirimo runaka bashinzwe wenda abandi bakristo badashobora gukora kubera ko nta bubasha babiherewe iri sakramentu rero ry'ubusaseridoti ritanga ububasha ku barihawe ububasha bwo gutagatifuza imbaga mu gutagatifuza imbaga rero harimo n'irisengesho rya iri sakramentu rya penitensiya haleluya ikaba rero umusaseridoti afite inshingano yo guhuza abakristo n'imana kugira ngo bajye babaho mu bumwe bwiza mbese muri make ibyaha twakoreye imana tubashe kubisabira imbabazi biciye nyine ku musaseridoti muri kiliziya gatolika hari uburyo butatu bwo guhabwa iryo sakramentu uburyo bwa mbere ni kuyitegura no kuyihabwa buri muntu kwe uburyo bwa kabiri ni ukuyitegurira hamwe n'abandi mu muhimbazo w'isakramentu rya penitensiya no guhabwa imbabazi buri muntu ukwe uburyo bwa gatatu ni ukuyitegura hamwe n'abandi mu muhimbazo w'isakramentu rya penitensiya no kuyihabwa muri rusange hano rero turibanda ku buryo bwa mbere kuko ari bwo buryo bukunze gukoreshwa muri kiliziya gatolika yo mu rwanda ubu buryo ni uburyo bwo kuyitegura no kuyihabwa buri muntu ukwe mu by'ukuri rero hari n'uburyo abantu bashobora guhabwa kuyitegurira hamwe mu muhimbazo w'isakramentu rya penitensiya no guhabwa imbabazi buri muntu ukwe ibi ngibi ntabwo bikunze gukoreshwa ariko rero mu buryo twigishijwe ngewe nabonye cyane nagiye mbona cyane n'ubu buryo bwo kwitegura isakramentu ry'ukaristiya isakramentu rya penitensiya pardon ariko kandi ukarihabwa we ku giti cyawe wicaye ubitekerezaho usanga rwose uri mu murongo utari mwiza uravuga uti ngiye kugarukira imana kuri ubwo buryo rero uravuga uti kubera ko nshaka gusanga yezu nkaba nshaka kugarukira imana ndashaka ubu umugenderano haleluya ubumwe hagati yanjye n'imana bugende neza ngiye mu isakramentu rya penitensiya ukarijyamo rero nibwo buryo kiliziya ikunze gukoresha ariko hakaba n'ubu buryo cyane cyane bwa gatatu bwo bakunze gutanga penitensiya nayihawe inshuro nkeya ariko nzi kwibaho muri rusange wenda nko ku minsi mikuru ukabona umusaseridoti aravuze ati kubera ko ari umunsi mukuru abantu bose bahawe penitensiya rusange noneho tugapfukama akaturamburiraho ibiganza muri rusange mbese mu kiliziya ibyo nabyo narabibonye hanyuma ariko akavuga ati uwumva afite icyaha kimurega kimuremereye cyane azaza kureba umusaseridoti
Ibyo rero ni ibintu bikunze kubaho mu buryo bwo gutagatifuza imbaga y'Imana, ko tuzi neza yuko imbaga y'Imana iba yaje kwitaba rurema mu buryo Nyagasani ashaka ko tubamo, ariko kubera ko turi mu isi mbi itwanduza buri munota buri mwanya, bigatuma tujya kwa Nyagasani gusaba imbabazi. Mu buryo bwo gusaba imbabazi rero hari uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uburyo bwo gusaba imbabazi ku buryo bw'ibyaha, navuga ngo byoroheje: uburakari, umujinya, kureba nabi, mbese ibyo byaha navuga ngo bito bito. Ibyo ngibyo tubikirizwa mu masengesho yo kwicuza ibyaha mu misa. Tugira amasengesho menshi mu misa, mu gitambo cy'Ukaristiya tugira amasengesho menshi yo gusaba imbabazi z'ibyaha. Tubabarire Nyagasani, nemereye imbere y'Imana Data ushobora byose, tukaza kuririmba tuti ntama w'Imana w'ukize ibyaha by'abantu tubabarire. Ayo yose ni amasengesho yo gukuraho bya byaha, kuko tuba tubifite. Ntabwo dushobora kuvuga ngo turatunganye, ariko kandi hari n'ibyaha bigomba kujya mu ntebe ya penetensiya. Ibyo rero tuzagenda tubisobanukirwa uko tugenda tuganira kuri iri sakramento rya penetensiya. Hanyuma baravuga ngo ibyo yagufasha kwisuzuma, dore uko babikora rero. Ni ukuvuga ngo ndicaye nsanze ndi umunyabyaha, ngomba gusaba penetensiya. Ese ni iki kimbwira ko ndi umunyabyaha? Ni igiki se kizatuma numva ngomba kumva ko kuvuga ngo tubabarire Nyagasani, isengesho ryo kwicuza ibyaha, Yezu wacu tubabarire ibyaha byacu, nzumva ryari ko ayo masengesho adahagije kugira ngo numve ko ubumwe bwanjye n'Imana bwagarutse? Nzumva ryari ko ngomba kujya mu ntebe ya penetensiya? Ese niba niyemeje kujya mu ntebe ya penetensiya, ni igiki kizaba cyanyeretse yuko koko nkwiriye kujyamo? Ndizera ko turi kumwe bavandimwe. Ubwo tugiye rero kureba ibyagufasha kwisuzuma ukamenya aho uhagaze. Dukomeze rero ikiganiro bavandimwe, ibyagufasha kwisuzuma. Mperuka ryari guhabwa penetensiya? Ese nahawe absolution? Sinayihawe? Hari icyaha nibagiwe? Hari icyo nahishe? Nagerageje koko kwisubiraho? Natanze ikiro naciwe? Ibyo nategetswe narabikoze? Nko gusubiza iby'abandi, kwigorora nabo tuzirana? Nakurikije inama zose nagiriwe cyangwa nararangaye? Ibi ni ibibazo ushobora kwibaza wowe ku giti cyawe, kugira ngo wumve ko ugomba guhabwa penetensiya. Mperuka guhabwa penetensiya ryari? Mu mategeko ya Kiliziya batubwira ko tugomba guhabwa penetensiya uko umwaka utashye, byibuze rimwe mu mwaka. Nyamara ariko iyo wisuzumye usanga udacumura rimwe mu mwaka. Bityo rero ayo mategeko nigeze kubivugaho, ni amategeko bagiye baduha igihe Kiliziya yari gitangira kuza cyangwa se gitangira gushinga imizi, amaparuwasi ari hirya no hino, ku buryo kubona umusaseridoti byabaga bigoye. Ariko kubera igihe uko kigenda gitera imbere, habaho icyo bita iterambere rijyanye n'igihe. Mu gihe rero tumaze kubona yuko guhabwa penetensiya rimwe mu mwaka bitakiri ngombwa, ahubwo nshobora kuyihabwa buri munsi kubera ko mfite abasaseridoti banyegereye. Kera kujya kuri paruwase byasabaga ingendo z'iminsi ibiri, uyu munsi ni umunota umwe cyangwa iminota ibiri ukaba ugeze kuri paruwase. Ubwo rero muri make aya mabwiriza ukwiriye kuyavugurura bitewe n'uko wowe uri kwiyumva. Ubwo rero uricara ukavuga uti: se wemera ukaguhabwa penetensiya ryari?
bavandimwe rero nubwo tugirirwa ubuntu ubwo kwa abapadiri batwegereye kandi batatwima penitensiya ni kubuntu pe nta na hamwe bishyuza penitensiya ariko usanga abakristo benshi twarafasha akamenyero ko kuyihabwa rimwe mu gihe runaka ndetse n'uwo mwaka reka ugasanga umukristo arisuzumye asanga ariko guhabwa penitensiya mu myaka itatu ishize ibi rero biri guterwa n'iki n'uburangare abantu barangariye mu by'isi ntabwo bashaka kureba iby'ijuru bavandimwe natwe se turarangaye natwe se ku mugani Yesu abazabigishwa bati namwe murashaka kwigendera namwe se murashaka kwibera mu burangare nyagasani Yesu yaduhuje kugira ngo dukeburane ureke kuguma kuba mu burangare isakaramentu rya penitensiya ntukaryumve ubibaza ngo ariko ubundi ngo abahabwa penitensiya n'abameze gute n'abakristu babihawe nyine uwabatijwe wese aba yemereye kuba yahabwa isakaramentu rya penitensiya gusuko nabibonye penitensiya bayiduhaga turi no guhabwa isakaramentu ry'ukaristiya ariko bakaritwigisha mbere yuko duhabwa ukaristiya ubwo rero ni ukuvuga ngo isakaramentu ry'imbabazi ubundi nta mukristo utarikeneye ushobora gusaba imbabazi ku buryo bwawe ariko no gusaba imbabazi mu buryo kiliziya ibitegeka abana bayo nabyo ntabwo ari bibi dukomeze rero dusome nahawe abusorisiyo sinayihawe abusorisiyo rero ni imbabazi umusaseridoti atanga hari igihe ukora nk'icyaha gikomeye ndagira musobanura absolution kuko absolution ni ijambo ry'igifaransa ariko ryakomeje no gukoreshwa mu kinyarwanda mu gifaransa rero absolution bakayivuga ko ari effacement d'une faute par le pardon nuko uvuga ngo no gukuraho ikosa kubabarira mbese kubabarira kandi ukaburundo mbese ukabihanagura niyo absolution hari igihe rero ukora icyaha wajya ku musaseridoti akakubwira ati rero ugomba kubanza gukora ikintu kiniki hanyuma ukazagaruka kuza guhabwa busorisiyo bibaho rwose bijya bibaho hari urugero natanga hari nk'amasakaramentu hari nk'ibyaha pardon hari ibyaha umupadiri adatangira absolution ako kanya muri ibyo byaha navuga nko gukuramo inda kwica umuntu iyo ugiye mu ntebe ya penitensiya ukavuga uti padiri rwose nakuyemo inda arakubwira ati uzabanza ujye gushaka umwepiskopi hanyuma ugaruke ngo uhabwe absolution umwepiskopi kubera ko nawe aba ari umusaseridoti iyo umubonye urabimubwira noneho akaba yabasha no kuguha absolution ariko rero absolution icyo gihe ntabwo uba uyihawe tuvuge ndafata urugero naratukanye narasambanye naribye nakuyemo inda ni urugero ntabwo ari njyewe w'umubararungu Marie Louise ubwo ni urugero rwa penitensiya ndi kuvuga noneho namara kwisuzuma ngasanga ibyo byose mbifite nkajya ku musaseridoti umusaseridoti rero ashobora kukubabarira icyaha cyo kwiba icyo gusambana yakikubabarira kuko bigiye mu byaha navuga ngo bisanzwe by'intege nkeya ariko icyo gukuramo inda ntabwo ashobora kukikubabarira akohereza ku mwepiskopi icyo gihe rero mvuga ngo aguhaye absolution kuri bya bindi ariko kuri icyo ngicyo nta absolution uhawe ndizera ko muri kubyumva ukajya rero ku rwego rwisumbuye rw'umusaseridoti atari ukuvuga ko umwepiskopi azaba afite ububasha buruta ubw'umusaseridoti kubera ko bose bahuriye ku isakaramentu ry'ubusaseridoti ariko mu nshingano kiliziya yamuhaye aho ngaho aba agomba kukuganiriza tizera yuko turi kubyumva abavandimwe ubwo rero umusaseridoti atanga absolution ni ukuvuga ngo ahanagura bya byaha wajyanye mu ntebe ya penitensiya mbese bikarangira hari icyaha akubwira ati mu bubasha nahawe ngukijije ibyaha bikaba birarangiye ariko hari n'icyaha akubwira ati ariko nubwo mubabariye bwose ugomba kugenda ukajya kwigorora n'uwo mufitanye ikibazo tuvuge naribye
akavuga ati mubasha nahawe nkubabariye ibyo cyaha ariko icyo cyaha ariko ugomba gushaka akongera ariko ugomba gushaka uwo ngo wakoshereje ukamusubiza ibye icyo gihe icyo ngicyo bakita ikiru ikiru rero padiri ashobora kukiguca cyangwa wowe ukacyica hari igihe padiri aguca ikiru wenda cyo gusenga kuko ikiru baguca ni igituma urushaho kumva ko uri umunyabyaha urushaho kwegera imana akenshi rero ikiru bakunda kuduca no gusenga genda uvuge ndakuramutsa mariye eshatu genda wenda se uzumve mise eshatu zikurikiranye mbese ikiru ni ikintu icyo ari cyo cyose kizatuma urushaho gusubira mu murongo mwiza niyo mpamvu bakunda kuduca ikiru cy'isengesho ndaho ngaho reka mbivuge byanjye ni njyewe nivuga kandi Yesu yarabinyemereye nibuka kera nkiri mutoya iyo padiri yancaga ikiru cyo kuvuga ishapure nararembaga Yesu we ubu si ishapure nzayishobora ariko ubu uyu munsi padiri yanciye ikiru cyo kuvuga ishapure nakumva nta kiru naciwe ahubwo navuga rozari kubera iki kureko kera ishapure numvaga ari isengesho rirerire kandi riremereye mbese numvaga ari umuzigo umutwaro ariko kubera gukura kubera igihe kubera kurushaho kwegera imana umuntu agenda yumva ko iryo sengesho ritakiri rirerire ni ukuvuga rero ngo isakaramentu rya penetensiya ririmo ingabire nyinshi cyane noneho rero buhoro buhoro uko ugenda wegera imana ugenda wumva bya bindi witaga umuzigo kuri wowe bitakiri umuzigo ku buryo niyo bakubwiye bati sina ngombwa ko padiri abikubwira natwe abakristo bibiliya irabitubwira nyine natwe abakristo turabizi niba nibye ikintu kuki ntagisubiza niba se natutse umuntu kuki ntajya kumureba ngo twigorore na mbere y'uko padiri abimbwira ni icyo ngicyo rero mu by'ukuri ikiru ni icyo ngicyo padiri arakubwira ati nkubabariye ibyaha ariko uzajye gushaka uwo muntu mwigorore icyo ni cyo kiru rero uvuga ngo abusorisiyo wayihawe ariko hari n'ikiru ndizera yuko abakristo turi kumwe muri uru rugendo muri kubisobanukirwa hanyuma hari icyaha nibagiwe mu by'ukuri kwibagirwa icyaha birashoboka muri penetensiya birashoboka rwose ndibuka ko kera tukiri abana twagendaga dufite igihunga no kubera gutinya padiri ugatangira ukavuga rwose padiri naratukanye narageze gute ukagera aho rimwe na rimwe bimwe ukabyibagirwa iyo wibagirwe rero icyaha iyo wibagiwe icyaha atari ukugihisha icyo ngicyo kibabarirwa na bya bindi waherewe abusorisiyo ariko iyo ugihishe ku bushake twajyaga tubihisha ndabyibuka nkagenda nkavuga ukuntu rwose natukanye naraka ariko nkatinya kuvuga ko nibye kuko padiri agakubaza wibyiki nibye imbuto kwa padiri kandi koko twajyaga kwa padiri muri jaride yo kwa padiri tukajya kwibamo imbuto rero twavuga kwiba kubera kwa padiri babaga bazi ko abana benshi bajya kwa padiri kwiba imbuto iteka yavugaga kwiba arakubaza ngo se wibyiki ko umusaserdote yabikubaza ntabwo abakoze nabi ariko kuvuga icyo wibye bikaba ikibazo hari igihe ushobora kuvuga uti nibye ikaramu ku ishuri ariko kumva mu mutima karadiha kwa biri kose hari n'imbuto nibye kwa padiri kakaza ubwo rero ukagenda ukavuga uti ndavuga ibindi ariko simvuga ko nibye padiri atambazaho nibye ubwo icyo gihe ukagisiga ubishaka icyo cyaha ntabwo kibabarirwa niko batwigishije muri intebe ya penetensiya batubwiye ko icyaha usize ku bushake mu by'ukuri uba ukigikunze ntawagukuraho ikintu rero wowe udashaka kurekura ubwo ibyo wanze wabirekuye ibyo ukunze wabigumanye mu kwisuzuma rero uravuga uti nagerageje koko kwisubiraho koko urumva wagiye mu ntebe ya penetensiya ugira ngo wisubireho ese koko wisubiyeho koko se umaze kwihana gutukana warabiretse koko cyangwa wavuye mu ntebe ya penetensiya uhita wongera gutukana uko niko kwisubiraho rero bavuga natanze ikiru naciwe ikintu naciwe ni ikihe ni ugusubiza iby'abandi nibye ni ukureba umukene kera batwe baducaga ikiru turi abana batoya kuzajya kuvomera umukecuru noneho rero kuko twavomaga kure ntareba agasanga wapi ntabwo nabishobora ubwo icyo kiru singitange noneho aha ngaha barakoze ikiru waciwe waragitanze ubwo rero ni ukuvuga ngo niba utarakoze icyo bagutegetse mu by'ukuri efasomo
d'une faute par le pardon ntabwo yigeze iba padiri afite ubushake isakramento rifite ubushake ariko we nta bushake wakizemo niba utakoze ibyo bagutegetse n'ubwo ngo nta bushake ufite bwo gukira icyo cyaha hari ubwo njya nagerageje koko kwisubiraho natanze ikiru naciwe ibyo nategetswe narabikoze mu gusubiza iby'abandi kwigorora nabo tuzirana nakurikije inama zose nagiriwe cyangwa nararangaye mu ntebe ya penitensiya rero muri izi nama nagiriwe nabyo tubivugeho umusaseridote arakuganiriza ntabwo ari ukugenda uvuga naratukanye nararendebye nabi navuze nabi narasambagiye naribye narishe nararigize gute oya kera tukiri abana twumvaga ari ukugenda ariko ubu ngubu kubera gukura ugenda wumva ko ari ukuganira n'umusaseridote padiri rero naratukanye ariko gutukana kwanjye kuko hari igihe uvuga gutukana akagira ngo ni kwa kundi we nyuma natambutse wenda ukamutuka ariko wenda ukaba waratukanye mu buryo bukomeye naribye wenda akagira ngo wibye akantu gatoya kuko wibye ikarama aba yibye ariko n'uwibye inka aba yibye kandi urumva nawe mu maso yawe muvandimwe ibyo bintu n'uwajya mu mategeko y'abantu yasanga bitanganya agaciro mu buryo bwo gusubiza ikibwe kwiba ni ukwiba imbere y'Imana ariko ibyo twibye nabyo bigenda bigira uburemere bitewe n'ibyari byo ubwo rero aha ngaha niho nashakaga kukubwira umusaseridote turamubwira uti padiri rero niby'inka ndagenda ndanayigurisha rwose mbese ubwo urumva waribye ariko hejuru yo kwiba hariho n'ibindi nawe wibye ikaramu n'ibye ikaramu wenda kubera gukina n'abandi bana ndanayita ariko nayo nayibye icyo ni ukwiba warihaye ariko noneho wa muntu wibye inka urumva ko hajeho n'ibindi ubwo rero iyo ugiye ku musaseridoti uramuganiriza ukamubwira uti naribye cyangwa se naratukanye cyangwa se narasambanye ukagenda uvuga umuzi w'icyaha ni uwuhe noneho umusaseridoti nawe akakuganiriza nk'umubyeyi kuko uba wamugannye ubabaye udashaka kuguma kuba muri ubwo buzima bumeze gutyo ariko nawe agomba kukuganiriza akakugira inama aha rero niho bavuga bati nakurikije inama zose nagiriwe cyangwa nararangaye ubwo rero umusaseridoti arakubwira ati rero ntuzagire gutya ntukagire gutya mbese akakuganiriza izo nizo nama rero uyu munsi tugiye kuba duhagaze aha ngaha ntabwo iri sakramento rya penitensiya turirangije ariko tugiye gufata umwanzuro w'uko tutagomba kuzongera kumara igihe nk'icyo tujya tumara tudahawe isakramento rya penitensiya kandi tukamenya yuko muri iryo sakramento Yezu we wenyine aza akatubabarira ari mu musaseridoti na uno musaseridoti yakubabarira nagavuga ngo njyewe runaka ndakubabarira aravuga ati nanjye mu bubasha nahawe gukijije ibya nkubabariye ibyaha mu bubasha nahawe ntabwo ari mu gihagararo cyanjye we yani mu bubasha yahawe muvandimwe mwiza rero ntukiyime ko Kristo yagufunguriye amariba yose y'imbabazi amariba yose yo kurushaho kumwegera rya batisimu ryagukuriyeho cya cyaha cy'inkomoko winjiye mu muryango w'abana b'imana irya penitensiya riragukurira ko ariko kose kabi cyashaka hagati yawe n'imana warangiza ukavuga ngo uzajya mu muriro waba ari uburangare bwawe bwaba ari ubushake bwawe ntabwo naje rero kukubwira ngo ukomeza muri ubwo bushake bubi ahubwo uyu munsi naje kukubwira nti kanguka wowe usinziriye ngwino mu bushake bwiza nyagasani Yezu aragutegereje Imana umugisha rero muvandimwe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina